Yes, bakunzi ba films zacu, ndagira ngo mbasuhuze, mbifuriza amahoro y'Imana Nyagasani gukomeza kubana namwe aho muri hose, aho waba uherereye hose. Twifurije amahoro y'Imana Nyagasani gukomeza kubana nawe. Magingo aya ngaya ndi kumwe n'abagabo batari bato, ariko magingo aya bagiye kutwereka iki? Bagiye kutwereka ibyo bashoboye. Ndetse urabona umugabo uri hirya agiye gutangira wenda anatwibwira, noneho aze kuza kutwereka nawe icyo ashoboye ndetse n'impano yaba yifitemo. Komere cyane wa mugabo. Mukomere, mukomere. Yego. Nanjye mbanje kubasuhuza. Amazina yanjye nitwa Nzaramba Emmanuel. Ariko izina nkoresha iyo ndi gukina filime banyita Rufari. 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 Rero nanjye nishimiye kubonana namwe tukagirana ikiganiro. Yego, Ngunda, wowe nawe bibwire baba. Uyu ni wa muhungu wanyu Ngunda. Uyu munsi ndi kumwe n'umuvandimwe wanjye Rufari. Ariko uyu nguyu ni umuvandimwe wanjye bya nyabyo, uretse ko ari ikinyendaro cya data. Ese Rufari wamukuye? Rufari uyu ni umunyagisagara. Ariko nawe yaje apagasa hano, ni umwe mu baje baziye ku mashanyarazi, ku nsinga z'imiriro. Nawe yibona yageze i Kigali, ariko ubu ni umubaji. Byaje gukunda, nimba yarabyigiye iwawa, nimba yarabyigiye. Aho hantu ntabwo. Rufari ngo wabyigiye umwuga wawigiye? Aho nanjye Aho ndamuhakanisha. Ibyo bintu nabyigiye mu mashuri yisumbuye. Uko nguko yabivuze, turi abavandimwe koko. Ni ukuvuga ngo uri umwe mu bantu bafite impamyabushobozi. Cyane. Wabyigiye he rero mu mashuri yisumbuye he? Mu mashuri yisumbuye niho nabyigiye. Ya hehe? Iyo bita i Butare. Kaminuza i Butare? Oh, ntabwo ari kaminuza. Kaminuza y'ububaji bayita OCAR. Bayitaho kandi. Ni ishuri ry'umwuga. Ishuri ry'umwuga. Ufite certificat cyangwa diplôme? Mfite certificat. Wize amezi angahe? Nize imyaka 4. OCAR rero nibyo bisobanura Opération Centrale Artisanale Rurale au Rwanda. Ni ishuri ryiga ububaji ndetse n'indi myuga, ariko jyewe nakurikiranye n'ububaji. Yego, ka gitari se ko kaje kuza gute? Bo ka gitari, mu muryango wacu hakunze kubamo abantu b'abahanzi. Ngira ngo nubwo mbona mu myaka mushobora kuba mukiri bato, ariko za Nyampinga mwarazumvise. N'andi ma orchestre akomeye. Ariko ni ukuvuga ngo nafite masenge uririmba muri Nyampinga. Bamwita Nta karirimbo kabo ka Nyampinga waba wibuka? Bo ndatuzi, gusa wenda nuko ntakunze kuturepeta ngo dukore répétition. Ariko hari ziriya za Marembo, iyo niyo masenge ubona mbabwira yaririmbye. Marembo, Inyama y'ururimi, bo n'izindi ziriya amasuzuki, byose. Mbese ni ukuvuga ngo izo ni indirimbo za karahanyuze zabanjirije iyo orchestre. Nanjye rero nabikunze gutyo. Nyuma nza kubikurikirana. Okay, nza kubonana n'umugabo bita Masabo Nyangezi. Nawe mbona ni umugabo ucuranga neza, turakundana. Muri make ni nkaho ari we niwe mbikomora. Niwo Masabo Nyangezi no kwigisha gucuranga? Cyane. Hari akarimbo waramucurangiye wanarepetanye nawe? Karahari. Nk'akahe? Bo hari indirimbo ye nakunze gucuranga ivuga Reka tugufashe. Itereka aho ngaho kuri. Bidariya, ndumva mujya muyumva. Hari za Serafina, hari za Banza udukubitireho. Mukamusoni. Kandi ariyo twumve. N'izindi. Mukamusoni ndayizi. Ubwo n'izindi nyinshi zigiye zikurikiranye, twakurikije n'abandi bacuranzi benshi, tukajya tugenda tubacurangira, kandi ducuranga n'indirimbo zabo tunazisubiramo. Rero ni nyinshi, byo sinazibara umubare wazo. Yego, ndagira ngo noneho mbahe umwanya uhagije wo kugira ngo ugende unatunyurizaho tumwe mu turirimbo nawe wumva ukunda gucuranga, ariko Ngunda nawe agufasha kuririmba di. Ni ukuri rwose. Se uracyagirijwe ra? Ijwi ntabwo imbetezi zarijyanye burundu. Ngize ngo ni igihe byanze jyenyine. Turagerageza rwose duhogoze. Byagenze ngiriye imwe y'abashumba, inka z'iwacu ziratashye, abiriwe iyo bari nyakura, bari muhira barihanagura icyuya mu gahanga, uri umunsi uragiye. Icyuya mu gahanga, umunsi urashize. Ukwezi kuracanye, inyenyeri nazo ziraje, ikamba ryazo rirazisaba, rirasabagira ku ijuru ry'iwacu, mu kirere cy'iwacu niko kabyino. Ngaho se jya mu nzu, dore imbeho ni yose, maze ufata agapira ukinge mu gatuza. Ibitotsi ni byinshi, urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinkikubonye, fata iyo nzira imwe yo mu nzozi, uruririwe mu mpinga y'imisozi, iwabo wabatashye aho dukura abana, impeta y'urugano n'ibanga rya gihanga. Nkundira ngukunde nzabone icyo nkubwira, kizagukura amahwa mu nda, ibimbuza ni byinshi sinshoboye kuza, umanuke dore ukwezi kuraka, uze nkuganirire uragenda wishimye, nanjye kandi ubwanjye ndabanshize agahinda. Niba uje ntumbone umbabarire mugenzi, ntabwo bizaba ari ukukwanga, nawe urirebera iyi si iravuna, twirukankamo dushaka kubaho, wowe aho uri hose jya wibuka utakambe, unambire ubishaka nanjye nige gutamba, unambire ubishaka nanjye nige gutamba, unambire ubishaka nanjye nige gutamba. Urakoze cyane, urakoze cyane nyakubahwa Rufari. Nta kandi ngo tugashyireho, indirimbo ni nyinshi urabizi. Komeza ugende dushyiraho rwose. Ijwi wenda ntirimo rizamuka neza, ariko ni cya gihe tuba tumaze tutakora repetition. Yego biraza, biraza kuza. Kuva nkikubona naragukunze, kuva nkikubona naragukunze, utoranya mu bahibana mwari kumwe, ndetse ari ku cyumweru mu gitondo, ugomera ko mbakurekera, sinshidikanya ko mwari muhuye mu misa, sinshidikanya ko mwari muvuye mu misa. Umubiri wawe urabengerana, Umubiri wawe urabengerana, amaso yawe asa n'inyenyeri z'ijuru, ingendo yawe ntawe muyihwanyije, imico myiza wihoranira. Imana ijya kukurema nayo yari itegereje, Imana ijya kukurema nayo yari itegereje, ingendo yawe nawe muyihwanyije, ingendo myiza yo warayivukanye. Nturi muremure uraringaniye, nturi muremure uraringaniye, ingendo yawe nawe muyihwanyije, ingendo myiza yo warayivukanye, imico myiza wihoranira. Wifurije kurama wibereho shenge, wifurije kurama wibereho shenge, wifurije kurama wibereho shenge. Twagiye kuri Dario noneho. Okay, na ka Dario uragakunda se? Cyane rwose. Jya numva ukaririmba. Okay, reka tugashyireho nako twumve uburyo katunyuze. Dario nkunda ngwino marirungu, urukundo rwanjye ngwino ngwe umutima, ngwino Daria, ngwino ngwino, igira hino maze numva unyegereye, igira hino maze numva unyegereye, ngwino Daria, ngwino ngwino. Iyo umugoroba uje disi Daria ndakwifuza, nkareba hakurya y'umugezi wanyubatuye, nkaguhamagara Daria ku mutima, ntigira hino maze numva unyegereye, ntigira hino maze numva unyegereye, ngwino Daria, ngwino ngwino. Wumvira ijwi ryanjye narasaraye Daria, kuguhamagara no guhora nkuririmba, n'agahinda kenshi ko kutakubona, n'agahinda kenshi. Ko kutakubona n'agahinda kenshi, ko kutakubona. Wow, biraryoshye cyane. Mbwira abadukurikiye ko rwose ntababeshye, iyo biza kuba bishoboka ko umuntu abeshwaho no kuririmba, imva ya Ngunda yo yari kuba yaramezeho ibyatsi. Niyo mpamvu narekeye umuvandimwe kugira ngo akomeze adukorere mu murya n'ijwi rye ryiza. Wakomeza, nyakubahwa Rufari, ku yindi ndirimbo ugeze kutubwira kuri Mukamusoni. Mukamusoni. Bo Mukamusoni rero nawe ndayizi, ariko hari agacurangisho ntazanye bakita mediator kugira ngo ijwi rirangurure. Gusa nayo ndaje ngerageze nyicurange n'intoki, ariko nta kibazo, birumvikana. Yego. Murakoze cyane. Kera umwana w'umukobwa witwaga Mukamusoni, yari mwiza koko imbere n'inyuma, yaritondaga yaraberwaga. Yarangwaga n'imico myiza, muri bagenzi be bose yari mwiza koko imbere n'inyuma, yaritondaga yaraberwaga. Mu bitaramo abahungu bose barwaniraga guceza nawe, akabasubiza neza yisekera, ye nimwumveho ntabwo ndakura. Yarangwaga n'ubwitonzi muri bagenzi be bose, yari mwiza koko imbere n'inyuma, yaritondaga yaraberwaga. Umunyeshuri umwe bakundanaga wari ugiye kwiga mu mahanga, yaramubwiye ati rukundo rwanjye yagiye ari kuza ntegereze. Yarangwaga n'ubwitonzi kanagira umutima, yaramusubije ati rukundo rwanjye genda nzagutegereza iteka. Yamwijeje ko azamutegereza imyaka magana na magana, kuko yamutegereje amajoro 18000. Uwo mwana yarizeraga kandi amenya kwihangana da, kuko yamutegereje amajoro 18000. Urukundo ni nk'ibaba mu muyaga, uwo mukunzi ntiyagarutse. Umukobwa we yishwe n'agahinda, birarangira sijye wahera. Mbega ukuntu yarashaje we, muri bagenzi be bose. Uwo mwana disi yishwe n'agahinda, birarangira sijye wahira. Wow! Nyakubahwa Rufari. Karame, karame. Mu bigaragara koko watojwe na Nyangezi. Musaza ndamwemera cyane. Ushobora kuba mwaramaranye akanya mubana rwose. Bamaranye akanya, ahubwo kumubura kwanjye byangizeho ingaruka mbi. Yo. Naramukundaga, ariko na n'ubu aracyahari. Icyiza cye ni uko Agihari. ikidahura gusa ngo ni imisozi. Ni imisozi. Ariko abariho nta kibabuza kongera guhura. Cyane. Noneho ndagira ngo ugende ushyiraho indirimbo uko ugenda uzikurikiranya muri wowe. Cyane. Iza mbere ushyiraho. Ntahagaze. Ubu mbese dukore no stop, nta guhagarara. Nta guhagarara. Abakunzi ba Zacu TV, filimi zacu, bakomeze badukurikirane, tubaryohereze igitaramo kimeze neza cyane. Oya, ni ngombwa cyane. Reka dukomeze. Komeza akamikoro ugashyiraho rwose, biragenda neza cyane. Gereza mwana nku, reka dutangire. Tereza mwana nkunda, mama we, Tereza mwana nkunda, utuye ikibaya cyiza. Tereza mwana nkunda, mama we, Tereza mwana nkunda, utuye ikibaya cyiza. Harimo udusimba twinshi ndetse n'utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Ohoho, ohoho, yohoho, yohoho. Harimo udusimba twinshi ndetse n'utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Ohoho, ohoho, yohoho, yohoho. Iyo nazaga iwanyu shyiwe, nzanywe no kugusura, wamfataga neza cyane, wanzimaniraga neza, ukanganiriza cyane, nkumva nshaka kuhaguma. Yohoho, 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 yohoho. Ikimbabaza cyane mama we, nuko igihe duhuye mbona undeba nabi cyane, nkibaza ikintu twapfuye, nkibaza ikintu twapfuye, singire na busa mbona. Yohoho, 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 yohoho. Mutima utatse ubwiza shingiwe, wamuye iki mu bintu rwose, mbwira nikosore. Wemere yuko ngukunda, niba ugira ngo ndabeshya, reba ya marira yanjye. Yohoho, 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 yohoho. Agasaza gashira amanga kahasanze inkumi iraryamye, kati ibyuka unyoze ibirenge, aturakozwa na Nyabarongo, ayiwe Nyabarongo umugezi utemba, hora mama ihore none, hora mama ihore none, hora mama ihore none. Sinari nzi ko inzara iryana, nabibwiwe na nyina wundi, yo narabwiriwe ndaburara, burakeye ndabusubira, ndishumika agashumi mu nda, ayiwe imbeba zaho ziragatwara, hora mama ihore none, hora mama ihore none, hora mama ihore none. Igikobwa cy'icyomanzi bagishyingiye ku ishyamba, ko cyabonye ibicu birenga, ati iwacu barahanuye, ayiwe byahe byahe biragatabwa, hora mama ihore none, hora mama ihore none, hora mama ihore none. Hora mama ihore none, hora mama ihore none, hora mama ihore none. Hora mama ihore none, ewe hora mama ihore none, hora mama ihore none. Wanyeretse urukundo rurambuye, nukuri naranyuzwe pe, nubwo ntacyo nabuze, ibanga ni iry'ababiri, gerageza rukomeze rugwize impuhwe, nta kizaruhungabanya, naruhari igicumbi mu mutima ugukunda, nta kizaruhungabanya. Uri mwiza uri igitego mutarutwa, uri mwiza uri igitego mutarutwa, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga, ubundi urukundo rurasanzwe abantu bakaruvuga, bakarufata uko babyumva, abandi barucurika, nzarwakira uko warumpaye, ibindi mbe mbihoreye, naruhari igicumbi mu mutima ugukunda, nta kizaruhungabanya, uri mwiza uri igitego mutarutwa, uri mwiza uri igitego mutarutwa, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni, nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Ngo nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Ngo nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Cyo nubura amaso ndore nkurebe nsaba imbabazi. Cyo nubura amaso ndore nkurebe nsaba imbabazi. Ngo n'ubundi imbabazi zigira ababyeyi nsaba imbabazi. Ngo n'ubundi imbabazi zigira ababyeyi nsaba imbabazi. Ngo nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Ngo nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Ngo nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Ngo nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Cyo nonje ngusanga umva mubyeyi nsaba imbabazi. Cyo nonje ngusanga umva mubyeyi nsaba imbabazi. Ngo kubita inkoni isamba umva mubyeyi we nsaba imbabazi. Ngo nkubita inkoni isamba umva mubyeyi we nsaba imbabazi. Nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Ngo nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Ngo nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Ngo nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Reba ijuru, reba utunyenyeri, isi n'utwiso twiza tw'abamarayika. Uyu mwezi utuje soko y'amahoro n'umunezero mwinshi mfite ku mutima. Mbega umucyo, ijuru rirakeye, uyu mwezi utuje n'utunyenyeri bitumurikire, biduhe ituze no mukunzi twitemberere, ngwino mukunzi twitemberere, twigendere akaganza mu kandi, tujye mu Kigali cyangwa kw'irebero, ku misozi ahirengeye cyane, turebe ikibaya cy'urukundo rwacu. Mbega umucyo, ijuru rirakeye, uyu mwezi utuje n'utunyenyeri bitumurikire, biduhe ituze, ngwino mukundwa twitemberere, ngwino mukunzi twitemberere. Nkunda ngukunda ukunde mbikwereke, unkundire nkujyane mu nganzo y'urukundo. Cyo shira imumu ushira umususu, ntakiruta urukundo iyo ukunda ugukunda. Umucyo, ijuru rirakeye, uyu mwezi utuje n'utunyenyeri. Kirehe biduha ituze. Ngwino mukundwa witemberere, ngwino mukunzi witemberere, ngwino mukunzi witemberere. Dans le ciel bleu, les étoiles scintillent, chérie, ce sont les yeux des anges du bon Dieu. Madame la lune, cette lampe divine, comme une boule d'or sourit dans son halo. Il fait si beau, le ciel est brun. Madame la lune et les étoiles envoient sur terre l'air de rayon. Viens mon amour, allons nous promener. Viens mon amour, allons nous promener. L'air si frais, la nature si belle, que moi je me demande, suis-je en train de rêver? Viens ma chérie, tiens-toi tout près de moi et faisons quelques pas dans ce monde de paix. Il fait si beau, le ciel est bleu, Madame la lune et les étoiles envoient sur terre l'air de rayon. Viens mon amour, allons nous promener. Viens mon amour, allons nous promener. Viens mon amour, allons nous promener. Wow. Mr Rufari, biraryoshye. Cyane. Ngiye kubera ukuntu numva Igifaransa, nicyo niyumviye muri iyi ndirimbo cyonyine. Cyonyine. Ariko Rufari, wanyitegereje? Na cyane. Ibaza ari umukobwa usa nka Ngunda. Aba ari mwiza cyane. Wamuririmbira iyihe ndirimbo mu zindi ugiye gukurikizaho? Shaka nk'akarimbo watura umukobwa waba ari mwiza mu maso, ku ngano, ufite agatayi nk'aka. Ewana, aramutse ari umukobwa usa nka Ngunda gutya gutya kabisa. Oya, nabibonye. Buriya nkunze ukuntu uhisemo iriya ndirimbo. Kariya karirimbo ni keza cyane. Nanjye ngerageje kukaririmba mu ndimi ebyiri kuko nakekaga ko Ikinyarwanda ntabwo ucyumva neza. Ngashyize mu Gifaransa rero Yego, nicyo kugira niyumviye ngo cyane. ucyumve neza, nawe ntujye uhisha. Ase buriya yego, ariko nta ribi. Ngaho shaka iyo ndirimbo wantura ndamutse ndi umukobwa ureba gutya ukabona neza umukobwa usa nka Ngunda, niba ushidutse ukunda, Mana. ugize amahirwe yo gukunda ukabona umukobwa umeze nka Ngunda. Hari ubundi nta mushiki Mushaki. Nta mushiki wawe ugira? Kandi tuva indimwe, si ubwo ko urashaka gukora bana? Ariko reka tubireke. Nuko tudahuje mama kandi. Ubwo inkumi isa nka Ngunda mbese. Ubu niyo nimagine. Aha, niyo wimagine. Hariya iwacu niho nakuriye, habaye umwana ntari intore, yari umuyabaga, yarezwe rundo, yari akarorero mu runganwe. Uwo mwana ni Katiyaga, yari akarorero mu runganwe, yitwa Tiro ry'inka, asa n'ibirenga, yitwa Tiro ry'inka, asa n'ibirenga. Barayamaze ngo ayagabangana, abatware bamuntwaye, yitwa Tiro ry'inka, yasa n'ibirenga, yitwa. Fatiro ry'inka asa n'irirenga, Fatiro ry'inka asa n'irirenga. Najyaga nicara kuri kagasozi umucyamo aho yahora aca, ngeze amaso yuko yogaruka, bazanzaniye wa mutima Itwatiro ry'inka asa n'irirenga, Itwatiro ry'inka asa n'irirenga, Itwatiro ry'inka asa n'irirenga, Itwatiro ry'inka asa n'irirenga, Itwatiro ry'inka asa n'irirenga. Ongera ubisubiremo. Itwatiro ry'inka asa n'irirenga, Ngunda we. Itwatiro ry'inka asa n'irirenga, Itwatiro ry'inka asa n'irirenga. Ubanza unyuriye. Ndavuga ibyo mbona. Uriya rero Ubwo ryaba ari irikirenga izuba ijoro. Izuba rirenga. Burya iyo bigeze mu gicamunsi, izuba ryenda kurenga, wumvise ko kare nagucurangiye izuba rirarenze, nako ni akaririmbo keza, kandi ujya wumva ko burya iyo izuba rirenze nibwo uba wumva ari akazuba gasosera. Nawe ni kusa, ikintu cyose kiryoheye umubiri nawe ni kusa. Kandi wansabye kukuririmbira akaririmbo keza, nagahisemo nta ntibeshye. Urakoze, ndagushimiye. Reka dukomeze, dukomeza gushyiraho n'izindi ndirimbo. Uyu munsi uraducurangira rwose, abakunzi ba filimi zacu rwose. Uyu munsi Rufari agiye kudukorera mu nganzo mpaka rirenge koko. Sinakugomwe ntacyo nakoze, naguyahaga nkuganisha ibyiza, ngira ngo tunganirwe na byose. Naragukunze rurakeba, kandi nakoze byose kubwawe. Wenda nzatukwa cyangwa nzagawa, kuko narutyaje rurinda gukeba, nta ngororano nshaka z'uko nitanze. Naragukunze rurakeba, kandi nakoze byose kubwawe. Reka nkwiture kuko wankunze, hanyuma ukankunda. Abagisha bawe ngatona, nabo bakankundisha babo nkizerwa. Naragukunze rurakeba, kandi nakoze byose ku bwawe. Nugera ahaga, nugira ibyago, ujye wibuka cya gihe tutarama. Naragukunze rurakeba, kandi nakoze byose ku bwawe. Naragukunze rurakeba, kandi nakoze byose ku bwawe. Wow, ibintu bikomeje kuryoha, ariko rufa Ndakumva. ko nanjye kera nkiba muri Ecole du Dimanche. Dimanche. Ishuri ryo ku cyumweru rikunda kuba ku rusengero, urabizi? Ndabyizi. Hari indirimbo nanjye narinzi kandi narinzi kwicuranga. Cyane. Hari usi naba nkiyibuka. Nanjye reka nkore ku nanga. Kirashyiraho wumve nawe. Nanjye mfatira mikoro. Abakunzi ba filimi zacu, nanjye mbakorere ku nanga numve ko yaba ngo torero ry'Imana mutege amatwi tubabwire. Kananjye noneho Ugashyireho. Ariko icara hano, nanjye ngire ndimo kwitegereza neza. Hano none akamikoro. Akamikoro. Torero ry'Imana mutega amatwi tubabwire impamvu tunezerewe gutya. Turi hafi gutaha cya gihugu cyo mu ijuru, icyo Umwami Yesu yateguye. Torero ry'Imana mutega amatwi tubabwire impamvu tunezerewe gutya. Turi hafi gutaha cya gihugu cyo mu ijuru, icyo Umwami Yesu yateguye. Mbega umunezero we tuzagira mu ijuru turi kumwe na Yesu n'abamarayika be muri iryo teraniro ry'abacitse umugome. Mbega umunezero we tuzagira mu ijuru turi kumwe na Yesu n'abamarayika be muri iryo teraniro ry'abacitse umugome. Abavuye mu byaha ntibagendere mu bibi, abo bamaze kuba abageni. Ubwo Mesiya azaza aje kujyana umugeni we, abe bose bazajyana nawe. Abavuye mu byaha ntibagendere, bamaze kuba abageni. Ubwo Mesiya azaza aje kujyana umugeni we, abe bose bazajyana nawe. Mbega umunezero we tuzagira mu ijuru turi kumwe na Yesu n'abamarayika be muri iryo teraniro. Byabacitse umugome, mbega umunezero we. Tuzagera mu ijuru turi kumwe na Yesu n'abamarayika be muri iryo teraniro ry'abacitse umugome. Burya rero burya iyo umuntu atirebeye ajyaga numva bakumbwira nanjye rwose. Ariko ubwo ugira ngo ujyanye na Ngunda ahantu gucuranga ukananirwa, we ntiyakwakira. Muri ekore z'idimashe narabikora, uretse ko byaje kwanga. Rero icyo nari nkuziho ni kimwe gusa, nari nkuziho kuba uri Ngunda nyine wavunaguye ibigega ukarya ukavunagura amasuka, ariko ubundi uranacuranga. Uranacuranga nkaho ushyiramo kandi nanjye rero ngumye nezerwe. Burya iminsi koko ni mibi, ibabaza abakundanye, hanagura ayo marira. Ndakotoye kamanze ufate note neza. Komeza shyira mu ijwi ryo hasi. Burya iminsi koko ni mibi, ibabaza abakundanye, burya iminsi koko ni mibi, ibabaza abakundanye, hanagura ayo marira, mwana nkunda tuzabonana. Hari abavuga ayo batazi, abo ngabo bareke, bazakorwa n'isoni babonye tutsinjagiri imbere yabo. Burya iminsi koko ni mibi, ibabaza abakundanye, hanagura ayo marira, mwana nkunda tuzabonana. Bimeze neza rero. Nagira ngo nkwe sample. Nawe ngaho komeza. Ndishimye cyane. Ariko burya rega burya umuco nyarwanda ntabwo ujya ucika. Buriya ndumiwe cyane, urumva ko bizaza nanjye. Najyaga nanirwa nkajya ahantu nkacuranga, ahubwo sinzongera kugusiga. Oya tuzabikora rwose. Noneho komereza kuyihe noneho. N'umuco nyarwanda buriya ndawukuta. None ntari biryatwo ntabwo tujyana. Ntari. Zana inzoga nzana iyindi ga mwana wa mama, tuyishyire macari waruvuza cyuma, ngo rwase muziguraga nzamusaba inka, azayimpa ndabiziga mwana wa mama, mwana wa mama, ni y'urugerero ga mwana wa mama, ndi rutagera ubugabo ga mwana wa mama, mwana wa mama. Rwase muziguraga nzamusaba inka, azayimpa ndabizi gamanzi nararaye. Inkubito y'urugerero ga mwana wa mama, inkubito y'urugerero ga mwana wa mama. guma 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 guma. Mwana wa mama, mwana wa mama. Burya n'umuco nyarwanda rero tuba tugomba kuwibuka kugira ngo utazaducika. Reka twikomereze n'izindi zijyanye nawo.